nyine gusa ituma abantu bahindura amagambo barabaza ngo niwe cyangwa siwe bamwe bati twari tumuzi none se byaba bigenze bite abandi bati yagenderaga mu mbago abandi bati yari igikara abandi bati ntabwo bibaho iriya modoka yaba yayikuye he ko tumuzi asabiriza atagira n'akazi ko tumuzi byaranze ko tumuzi yirirwa doda ko tumuzi mu gakinjiro aterura imitwaro y'abandi ko tumuzi ari umukarani yeyeyeyeyeye ko yinjiye ejo bundi ziriya nyenyeri yaba zikuye hehe yaba abonye promosiyo gute amasegonda make gusa imana yaguterura haleluya ikagukuraho ukazamuka ukava kuri kapurari ukegera hejuru imana yaguterura ukava kugusabiriza ukava kugucururiza abandi amateka yawe agahinduka wateye haleluya imana yaguterura impyiko zawe zikaba nzima umutima wawe ukaba muzima amasegonda make gusa ntabwo bisabye imana igihe kinini bisabye kuyemerera bisabye gukingura umutima umasegonda make gusa watambuka bati nguwo imana yaramukubise nguwo muramureba ibyo byararangiye ku bantu byararangiye ku mana biratangiye ese ubundi runaka yamurongora agatareba ajya kurongora umukecuru twari twaramubwiye ubundi se runaka ajya kumurongora ntitwari twaramubwiye ku iwabo baterekera ku iwabo habanyabingi ubundi se niki tutamubwiye ntabwo twari twaramubwiye se kuriya mukobwa yari indaya ubundi se ntitwamubwiye kuriya muhungu yari ikirara umva ndagira ngo dusangire amagambo y'imana dusanga hano mu byakozwe n'intumwa iby'intumwa zakoze yego ibice bitatu turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere haravuze ngo nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga aricyo saa cyenda hari umuntu wavutse aremaye ibirenge yarahekwagwa agashyirwa ku irembo ryitwa ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero arabasaba ngo bamuhe kane Petero na Yohana baramutumbira Petero aramubwira ati uturebe abitaho agira ngo hari icyo bamuha Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfite ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende karindwi maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa uwo mwanya ibirenge bye n'ubugombambari birakomera arabambaduka arahagarara aratambuka yinjirana nabo mu rusengero atambuka yitera hejuru ashima Imana aho nashakaga cyane ni kuri uyu murongo wa 9 n'uwa 10 haravuze ngo abantu bose babona agenda ashima Imana baramumenya ko ari we wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza asabiriza ngo bamuhe barumirwa cyane batangazwa n'ibimubayeho Imana itugirire neza cyane birashoboka ko iri jambo waba waraye uryumvise cyangwa ejo waryumvise cyangwa ku cyumweru waryumvise ariko turashimira Imana ko Imana yongeye kudutekerezaho maze iminsi ntekereza kuri iri jambo ryitwa kwicara ku irembo ijambo ryitwa irembo iyo utiricara ku irembo utaragera ku irembo ntushobora kugera mu rugo iyo umuntu aguhamagaye uri hafi y'urugo wenda tuvuge umudamu aguhamagaye cyangwa umwana aguhamagaye cyangwa undi muntu aguhamagaye bari wawe mu nzu ramubwira tereganyeze hano hafi ku irembo uyu muntu turashimira Imana rero
kw'abantu batwicaje hafi y'ibisubizo. Abantu batekereje ko batwishe, abantu batekereje ko batugiriye nabi, ariko reka nkubwire abo bakwicaje ni hafi y'ubutabazi. Wigira ubwoba, abantu aho bagutaye ni hafi y'ubutabazi. Ntabwo nzi niba unyumva. Aho iruhande rw'icyo kigeragezo bagusizeho cyangwa icyo kigeragezo bagusizemo cyaje utakikururiye ni ruhande rw'ubutabazi. Byanze bikunze uko byamera kose, aho niho Imana igiye kugusanga kandi kubera igisubizo. Imana ishimwe. Bibiliya iravuze ngo uyu muntu yavukanye ikibazo. Mama we amubyara yamutwise amezi 9, birumvikana. Hanyuma ajya kwa muganga, igihe cyo kubyara kigeze, arabyara, abyara uyu muntu. Bibiliya itatubwiye niba yari umukobwa cyangwa niba yari umuhungu. Ntabwo Bibiliya isobanura uyu muntu uwo ari we. Ndavuga ngo ni umuntu wavutse avukana ikibazo. Bene wabo bashyiraho imbaraga zabo, bene wabo bashyiraho ubwenge bwabo, bene wabo bashyiraho ubuhanga bwabo, bene wabo bashyiraho ubushobozi bwa mu yandi magambo bakora uko bari bashoboye. Ndagira ngo mbabwire, hari igihe umuntu akora uko ashoboye kugira ngo arebe ko hari icyo yagufasha. Umuntu agakora uko ashoboye akagera hakananirwa. Iyo abantu bamaze kunanirwa nibwo Imana ibigiye gukora. Ubwo amaboko y'abantu yakurekuye, ay'Imana yiteguye kugusama. Amaboko y'Imana yiteguye kukwakira. Rimwe na rimwe iyo abantu bagufashe bajya batinza umugambi w'Imana. Turashimira Imana kubwo abantu bagiye babana natwe, baduteruye, baduhetse, igihe kikagera bakaturekura. Iyo umuntu akurekuye bituma umugambi w'Imana wihuta. Ngo uyu muntu yari afite abantu bamuheka, umurimo wabo wari uwo kumutwara. Nigeze mvugira ijambo hano ndavuga ngo iyo umuntu aguhetse ntabwo urira igihe ushakiye, urira igihe ashakiye. Umuntu uguhetse ntabwo ujya aho ushaka, ujya aho ashaka. Kubera ko uyu muntu araguhetse. Kera najyaga meka umwana, mama yigeze abyara impanga, hanyuma azibyara turi bana aho twikora, nta mukozi. Ibyo urabyumva nawe. Navaga ku ishuri bafite gahunda, ngataha amaguru adakora hasi, ngiye guheka umwana kugira ngo njyane nabo. Hanyuma iyo nahekaga uyu mwana nkumva ndananiwe, nacishaga ukuboko inyuma nkamurya urwara ku kabuno, akarira, yarira, bikaba ngombwa ko mama we yicara aho ngaho akamwonsa, irinda umwana akonyana ntiyongere kumunda kubera ko namuriye urwa. Umuntu uguhetse agukoresha ibyo ashaka. Benshi mu bantu bariho banyumva mwagiye mugwa mu byaha, mufite ibyaha mubamo kubera ko mufite abantu babahetse. Ugasanga cyashuga dadi kiraguhetse, ikigabo kiraguhetse, ni ikigabo cy'imyaka 50, 60, ariko kikwishyurira inzu, kirakugaburiye, ukaba utabona uburyo umwikura kubera ko ni uguhetse. Numuhakanira ukamubwira ko utazongera gusambana nawe, byanze bikunze ari bukwirukane ku kazi, ari bwongera kukwishyurira. Abantu benshi mugiye mugwa mu mitego itandukanye kubera abantu babahetse. Uyu munsi Imana izanywe no gushyiraho iherezo. Abandi
ugasanga wemeye no kugwa mu cyacyo kube kubeye kubera ko runaka ni uguhetse nuza kumubwiza ukuri ntago biri buze gukunda niba hari ikintu kibaho kigora nukuba mu mugongo w'umuntu hora wigengesereye ntaza kuvuga ibi nibi ntaza kugenda ntamubwiye ese naza kubyumva biragenda bite ariko ni munyumve neza igihe kijya kigera ijuru rigafata umwanzuro rikagukura mu mugongo w'abantu mani tugirire neza uyu mugabo cyangwa se uyu muntu bibiri navuze ngo yarahekwa agashyirwa ku irembo ryitwa ryiza ntabwo nzi iryo bagushyizeho uko ryitwa ntabwo nzi iryo umaze igihe wicaye uko ryitwa ariko aho wicaye hose ijuru ryafashe umwanzuro wo kugutabara amen irembo ryawe sinzi uko ryitwa wenda ni iry'ubushome wenda ni irembo ry'amadeni wenda ni irembo ry'ubugumu wenda ni irembo ryo kutabya wenda ni irembo ryo gusuzugura ni irembo ryo kubura ibitotsi ni irembo ryo kubura akazi ni irembo ryo gucuruza uho ni irembo ryo gutabwa n'umugabo ni irembo ryo kwangwa n'imiryango ni irembo ry'amagini ahantu bakwicaje amagini ahora hakunigira iryo ni irembo ryawe wakubitigikiyeho ariko aho hantu wicaye imana ifite umugambi hari umuntu imana yohereje muri iki gitondo hari umugambi wo kuhawuha kuhagukura ngo baramuheka nk'uko bari bamenyereye baramuzana nk'uko byari bisanzwe bamwicaza hariya kwa ririya rembo barahamusiga izuba rirarasa rirahamusanga ivumbi ryazamuka rikahamusanga umurimo we wari uwo gusabiriza abwira abantu ngo mwamfunguriye mwamaye ku Imana izabaha umugisha wamfunguriye ku Imana izaguha umugisha wangiriye neza muntu w'Imana abamuhaye niba hari ubuzima bubaho bugora ni ubuzima bwo kuba kurira irembo ryo kutagira ibyo kurya ni ubuzima bwo kuba kurira irembo ryitwa inzara ni ubuzima bwo kuba kurira irembo ryo gusuzugurwa ni ubuzima bwo kuba kurira irembo ry'ubupfakazi ni ubuzima bwo kuba kurira irembo ry'amadeni ni ubuzima bwo kuba kurira irembo Imana igukure kuri iryo rembo nawe winjire mu nzu mu izina rya Yesu asabiriza abinjira n'abasohoka uwo ari we wese icyo yakoraga yaramubwiye ngo wamfunguriye umuhaye ibiceri bitabara umuhaye atanu umuhaye icumi umuhaye umusunitse amubwiye ati nawe ari kurakabya ejo naraguhaye ninjiye hano naguhaye none ndasohotse urongeye urasa tumaze no kukurambirwa hari igihe uba ku irembo abantu bakakurambirwa hari igihe uba mu buzima abantu nubwo batabikubwira ariko uzabimenya nubahamagara uzabimenya nubabwira ko abana baburaye hari igihe uba mu buzima abantu bakakurambirwa hari igihe uba mu buzima bw'uburwayi abantu bakakurambirwa hari igihe uba mu buzima bw'inzara abantu bakakurambirwa hari igihe uba mu buzima famiye ikakurambirwa n'umugabo akakurambirwa ukaba mu buzima bw'ubukene bwo kudakora umugabo akakurambirwa uzabimenya umunsi uzamubwira atariko sheri rwose dore isukari yashize abana barashonje byagenze bitya akakubwira ngo ariko ubundi wowe si amaboko abiri icyo umaze hano ni igiki Imana ikugirire neza hari igihe uba mu buzima abantu bakakurambirwa buzima ubayemo abantu barakurambiwe ikimenyimenyi ntawe ukiguhamagara n'uhamagaye akubwira nabi ariko hari Yesu witeguye kugutabara bibiri navuze ngo uyu muntu ahantu yari yicaye isaha y'Imana iragera ndagira ngo mbabwire bantu umuntu eze amatwi isaha y'Imana ijya igera abantu nibagufata uko bashaka abantu bakwita uko bashaka abantu bagutwara uko bashaka abantu bakubona uko bashaka ariko ndagira ngo nkubwire ko utazahora urira ntabwo uzahora ubabaye oya nibyo ni igihe cyabo
cyo kukuvuga cyo kukurwanya cyo kuvuga kutagira imana ariko se buriya imana iracyamuvugisha ariko se buriya aracyakorera imana ariko se buriya imana iracyari muri we ereka twarabivuze yererererere nibindi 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 eh imana yaramutaye ntabwo ubibona se humura hari igihe kigiye kugera imana yerekane ko wayikore iyo uri muri ubu buzima bwo kuba kwirema umuntu wese agufataho ijambo umuntu wese agufataho ijambo akubwira icyo ashaka wubaha n'uwo utakagombye kubaha iyo uri kuri ubu buzima bwo kuba kwirema upfukamira n'uwo utakagombye gupfukamira reka nkubwire ubuzima bw'irembo butuma upfukamira usaba imbabazi n'utarazi n'utazi ariko se wambabariye bikagenda bityo umva nkubwire uzasaba umuntu imbabazi kuko wamucumuriye wamukoreye icyaha ariko niba uri gusaba imbabazi ngo agutabare muri ubwo buzima imana itakinguye ntawakingura kandi imana ikinze ntawakingura ariko imana ikinguye abantu bwabo baragushaka ibisubizo bikizana tuvuge ngo amen ngo kuri iri rembo ahaba kuva mu gitondo kugeza isaha saa cyenda abantu bamunyuragaho bamwe bazamuka abandi bamanuka bamwe binjira abandi basohoka bamwe bagenda abandi baza abambaye neza abambaye abagenda n'imodoka abagenda n'amaguru buri muntu wese ku rwe ruhande akanyura kuri uyu muntu uko niko byagenze abamusetse abavuga batari kuyuwe yararushye ubundi subu amaherezo ye naya buri wese yaramufiteho ijambo nk'uko muri iki gihe abantu bamaze igihe bagufiteho ijambo buri wese yaramufiteho ijambo buri wese yamuvuga uko ashaka iyo uri ku irembo iyo uri mu kigeragezo umuntu wese akuvuga uko ashaka erega yagiye gushaka n'ubundi nda yarazimazemo ewe harya ubundi ntimumuzi yagiye gushaka yaryamanye n'abagabo benshi urarwaranyereye erega yakuyemo inda nyinshi niyo mpamvu atabyara ubundi se ko yari ashaje erega n'ubundi yari amaze gusaza ntabwo umwana yabonaho afata bihorere iyo uri ku irembo umuntu wese agufataho ijambo na mama wawe wakubyaye hari igihe aguhamagara akakwicaza akakubwira atari ku bungubu koko wabuze umugabo ubura n'uwagutera inda hari igihe baguhamagara bagahindura izina ryawe watambuka bati nguwo wa musaza w'umusore araje watambuka bati nguwo wa mugabo wananiye umugore araje watambuka bati nguwo wa mugore wananiye umugabo araje iyo uri ku irembo umuntu wese agufata uko ashaka agufataho ijambo ariko turashimira imana ko imana ijya yemerera aba bantu bakavuga imana ijya yemera ko abantu badufataho ijambo nyuma ikaduhagurutsa aho twari twicaye abantu bagasubiranamo ndagira ngo nguhumurize nkubwire ko igihe kigeze abantu batanze amatangazo bamanitse amatangazo yawe mabi akaba ari wo bayamanura abakubonye uri mu bibazo abakubonye uri mu ntambara abaguharabitse abavuze ko batakwicarana nawe akaba ari bo bahaguruka bakajya kuvuga bati burya wa muntu ni umukozi w'imana iyo uri muri iki gihe abantu bahimba ibinyoma bifite ibimenyetso reka buriya imana yaramuhari wowe ko imana itaguhannye kugira ngo ni ukuri marayika ariko n'ubundi twarabivuze buriya ni mu mwihorere ari mu gihano cy'imana oya igihe kiraje ngo imana yerekane ko ariyo yaguhamagaye bibiliya yavuze ngo arasaba kuva mu gitondo kugeza saa cyenda ndumva nshaka kuvuga gato kuri iyi saa ya saa cyenda narangiza agasenga umva neza kuri iyo saa ya saa cyenda ngo abantu bari kujya gusenga abatambuka bari batambutse
hatambuka Petero na Yohana hari umuntu uzanye ibyawe Imana igiye gukoresha ugasubizwa abatambutse bareke batambuke abagezeyo mbere bareke bagereyo mbere hari impamvu Imana yagutindije ibyiza byari bitaraza nibyo abantu bakoze ubukwe mbere nibyo nyine barabukoze igihe cyawe cyari kitaraje ubwo rero kirageze kumura bagiye guhindura amagambo ari nge mvuze ngo amen bibiri navuze ngo kuri Isaya saa cyenda hatambuka abagabo babiri bigendera uwitwa Petero n'uwitwa Yohana uyu mugabo bitegereje abona n'abantu basanzwe kumbi mu kanwa ka Petero hari harimo amaguru y'uyu muntu uyu muntu yari afite ikibazo cy'amaguru ukeneye ko Imana isubiza ikibazo kimwe ufite hanyuma ibisubizo bindi biraza bigukurikiza haleluya mbabonye Petero na Yohana arabasaba agira ngo bamuhe arababwira ngo nimumfungurire mwamaye ku Imana izabaha umugisha mwangiriye neza Petero aramwitegereza aramureba aramubwira ngo uturebe umuntu ukubwiye ngo nzakwishyurira inzu uramusengera nayo utigeze usenga Uzumuntu kubwiye ngo ejo uzampamagare umutima wawe si wowe uroti joro rikeye aramubwira ngo turebe abitaho agira ngo hari icyo bari bumuhe ntiyareba hirya ntiyareba hino atumbira Petero na Yohana Petero amubwira atumva rero ibyo ushaka ibyo wifuzaga ntabyo dufite icyo ukeneye ni feza ni zahabu ariko twebwe nazo dufite abyumvise uyu mugabo uko uyu muntu uko mitekereza aragwa mu mutima ravuga tubundi se umwanduhirizaga iki niki kitumye mu mundushya bundi se mwashakaga hiki abita wagira ngo hari icyo bamuha Petero amubwira ngo ifeza n'izabu ntazo dufite ariko icyo dufite turakiguha Mana ishimwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende Bibiliya iravuga ngo Petero arambura ukuboko aramufata aramusingira ngo aramuhagurutsa ngo muri uwo mwanya ibirenge bye n'ubugomba mbari birakomera aho hari hari abantu ngo aratambuka yinjira mu rusengero aho twageze ku murongo wa cyenda yinjira mu rusengero ngo agenda yitera hejuru ku murongo wawo wa cumi ngo abaturanyi be n'abamubonaga kera yicaye ku irembo ryiza ryitwa ryiza asabiriza baramumenya bamenya ko ari we wajyaga asabiriza aho rero niho nashakaga ngira ngo tugani nyumva neza birashoboka kuri kunyumva uri mu gitanda cyawe amarira yabaye menshi birashoboka kuri kunyumva uri mu kazi amarira yabaye menshi birashoboka ko waraye udasinziriye amarira yabaye menshi uri muri baza amaherezo y'ubuzima bwawe saa cyenda yawe irageze n'iyi ngiyi Mana ishimwe saa cyenda yo gutabarwa saa cyenda yo gukira indwara saa cyenda yo guhozwa amarira uyu muntu yari akeneye Petero na Yohana yari akeneye umuntu uzanye ibye ndagira ngo nkubwire ko aho hantu uri marayika manuwe no kuzana ibyawe yari yanyuzweho n'abantu benshi ariko isaha yari itaragera yari yanyuzweho n'abavuga indimi nyinshi yari yanyuzweho n'abatwaye imodoka nziza yari yanyuzweho n'abambaye neza
ariko hari umuntu umwe Imana yari yateguye. Bibiliya ivuga ngo Petero amufata ukuboko. Umva neza nshuti yanjye, igihe cyawe kirageze. Saa cyenda yawe niyi, saa cyenda yo guhozwa amarira, saa cyenda yo kubyara, saa cyenda yo kubohoka, saa cyenda yo kwakira umunezero mu rugo rwawe, saa cyenda yo guhaguruka ahantu umaze iminsi, saa cyenda yo gukizwa ubugumba, saa cyenda yo gukira uwo mutwe. Isaha yawe irageze. Igihe cyawe Imana yateguye ni iki? Abakuvuze barakuvuze, abakurwanyije barakurwanyije, nibarekeraho. Abaguhetse baraguhetse, nibarekeraho. Abantu bari bagiye bahetse uyu muntu bari bazi ko bagaruka kumutwara nk'uko bari bamenyereye. Hey! Bari bazi ko bari buze kumujyana nk'uko bari basanzwe babimenyereye. Umva, abantu bagusize siho bazagusanga. Bari bazi ko igihe cyose bari bugarukire, bari buze bakamusanga. Imana igiye kukwimura abantu bagusize, abantu bakwicaje, abantu bagusuzuguriye, abantu baguteye umukungugu, abantu bavugiye kutazabyara. Ni Imana igiye gukorera igitangaza. Abantu bavugiye kutazashaka kuri iryo rembo. Ni Imana igiye gukorera igitangaza. Iyo umuntu yicaye ku irembo, aba ari bugufi bwo kwinjira mu nzu. Uyu munsi ntushobora kwinjira iwanjye utari wagera ku irembo. Iyo umuntu yicaye ku irembo, bivuze ngo isaha n'isaha ashobora kwinjira mu nzu. Mana ishimwe. Hari abantu bakuzi wicaye uri mucuruzi agataro. Hari abana bakuzi wicaye ku irembo ryitwa ubugumba. Hari abantu bakuzi, bamwe nibo bakwicaje, benshi nibo bagushyizeho, baravuga ngo reka tumwicaze turebe ko azabyara. Bagiye kwikanga babonye uhetse. Bamwe nibo bakwicaje aho, baravuga ngo reka turebe ko azigera ashaka. Ku irembo barahakuzirikira, barakwicaza, baravuga ngo yazava ahangaha ari uko tubishaka. Hanyuma bamwe bavuze ngo ubundi se tutamuteruye yakwiterura. Imana ihagurukije umuntu abantu badatekereza. Ntabwo abantu babonaga Petero nk'umuntu usanzwe, ariko Petero yari atwaye amaguru y'uyu muntu mu kanwa kiwe. Nibyo, iyo abantu batubona babona turi abantu basanzwe, kuko bamwe baturusha amashuri, birumvikana, bandi baturusha amafaranga, bandi baturusha kumenyekana, bandi baturusha imiryango ikomeye. Iyo bakurebye bumva uri umuntu, babona abantu ari abantu basanzwe kubera impamvu zabo runaka. Ariko umva, umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo hora wihorere, ibyacu saho bicira, hari igihe bizasobanuka byose. Mbwirira uwo muntu ngo ibyawe bigiye gusobanuka. Uyu muntu bari bamuzi nk'umuntu wa feke, n'imiryango yari yaramurambi, bavuga atari kubundi yazapfa rya ubundi si yusuwa kuturushya. Abamuheka bamuhekaga bamufiteho inyungu, iyo atagiraga icyo abona yaragoranaga. Bakazana Bibiliya ntinavuga niba hari umuntu wari uri iruhande rwiwe, ntivuga niba hari umutaka yari yitwikiriye, yari yicaye ku irembo. Aba bantu bagiye imvura ikagwa, ntubona umuntu waguterura, byaragoranaga. Kuri iri rembo yari yicaye byari bigoye. Ariko umva, isaha imwe gusa, bwira uwo muntu ngo isaha imwe gusa. Haleluya! Akanya gato gusa, umwanya umwe gusa, isegonda rimwe gusa. Imana igiye kugutungura, ugiye gutungurana, umubabaro wawe urangire. Uhagarara ushime Imana, haleluya! Uhagarara ubwire abantu gukomera, uhagarara ubwire abantu ko ari Imana ikiza indwara, uhagarara ubwire abantu ko ari Imana ikiza diyabete, uhagarara ubwire abantu ko ari Imana yubaka, uhagarara ubwire abantu ko ari Imana yishyura. Isegonda rimwe gusa, isaha imwe gusa, bwira uwo muntu ngo ni akanya gato gusa.
Hallelujah. Isaya imwe ya saa cyenda yatumye abantu bahindura amagambo ngo abaturanyi be abari bamuzi babandi bari barigeze barigize banyirandabizi hari abantu babaye banyirandabizi buriya turabizi uriya ni ibihano by'Imana Imana yaramuhannye ariko twarabivuze di vuga gatmake usigaze nayo uzavuga ejo bundi Imana yatabaye abantu mama vuga make usigaza yuzavuga uyu mukobwa wazinze uruzingo rwacitse agashaka nyogosenge navuge make uriya turabizi byararangiye umuryango wacu niwagiraga ibicucu uriya yavuye vuga makeya niwe wamushyize kuri iryo rembo bamwe muri banyogosenge nibo bagiye babazinga bamwe muri basobanyu nibo bagiye babagirira nabi ni nabo bagenda bavuga bati turabizi uriya nazashaka imyaka 35 imyaka 40 ndagira ngo mbabwire Imana ntabwo ikangwa n'imya Imana ntikangwa n'amagambo abantu bavuga Imana ntikangwa n'igihumaze mu kibazo Isaya imwe gusa yahindura ubuzima bwawe mama Isaya imwe gusa ijoro rimwe gusa ryahindura ubuzima bwawe nawe bakakwita papa Samweli nawe bakakwita mama gisubizo haleluya Isaya imwe gusa ijoro rimwe gusa Imana yahindura ibintu umunsi umwe gusa Imana yahindura ibintu abantu bagusuzuguraga bakikanga babanye umuyobozi ubayoboye haleluya Isaya imwe gusa yahindura ibintu ukisanga wicaye mu kazi iminota mike gusa yahindura ibintu abantu bakagusanga bakajya babaza ngo ese ni wowe Bibiliya iravuze ngo abaturanyi be n'abamubonaga kera yicaye asabiriza reka mvuge kuri iri jambo soze ndagira ngo mbwire abantu banyumva yewe muntu nyumva aho nyumvira ntabwo mpazi ubuzima umazemo igihe ntabwo mbuzi ibibazo ufite ntabwo mbizi ariko ndagira ngo nkubwire Nabwo Imana igikora ikosa ryo gutabara umuntu abantu batari bamumenya. Kugira ngo Imana igutabare irareka abantu bakabanza bakakumenya. Mu yandi magambo aho ngaho uri Imana irimo iratanga abagabo. Haleluya. Irimo iratanga abagabo. Ko wari umusome muri iryo torero baraguciye. Niyo utambutse baryana inzara Imana irimo iratanga abagabo kugira ngo ejo nuhagarara hariya ku ruhimbi Pasteur arimo gusezeranya bazavuge bati ni ukuri koko uyu muntu yari yarasenze bazajya bavuga ati mu rusengero iwacu twari twafite umukobwa wari ushaje Imana irimo iratanga abagabo Ibyo bikubaho ntabwo ari uko Imana yabinaniwe Imana irimo iratanga abagabo kumaze imyaka uri umushomeri Imana irimo iratanga abagabo kumaze igihe utagira akazi nibyo ntabwo ibyo bikuba abaturanyi be n'abamubonaga ke mbariza uwo muntu ngo hari abantu bakuzi uri mu bibazo iyi Imana ijya gukora ibitanga irabanza ikakureka abantu bagatera nova ngo bagatera maze si ukuvuga wa maze si ugusakuza wa maze si uguharabika wa maze si ugukora inama wa maze si ukukwandika wa maze si ukuguhunga watambuka bagapfuka amazuru ubwo habayeho udupfukamunwa Imana ishimwe watambuka bati nguwo Imana yaramukubise nguwo muramureba ibyo byararangiye bantu byararangiye kumana biratangiye ese ubundi runaka yamurongoraga atareba ajya kurongora umukecuru twari twaramubwiye ubundi se runaka ajya kumurongora nitwari twaramubwiye ko iwabo baterekera ko iwabo habanyabingi ubundi se niki tutamubwiye ntabwo twari twaramubwiye se kuriya mukobwa yari indaya ubundi se nitwamubwiye kuriya muhungu yari ikirara umva
umunsi umwe gusa tugiye gusenga isaha imwe gusa Imana yahindura ubuzima bwawe muri uyu minota mike shigaje wahaguruka muri ako kagare muri iyi minota sigaje umutwe wawe wakira muri iyi minota sigaje diabete yawe yakira muri uyu minota sigaje ubugumba bwawe bwarangira haleluya ndumva Imana igiye gukora imirimo aho hantu uryamye Imana yahawe guhagurutsa muri ubyo gitanda kwa muganga urimo Imana yahawe guhagurutsa mu izina rya Yesu ibintu bigahinduka muri uyu mwanya muto gusa Imana yakora imirimo iyo izo mpyiko zigakira haleluya umunota umwe gusa saa cyenda yonyine gusa ituma abantu bahindura amagambo saa cyenda yonyine gusa ituma abantu bahindura amagambo barabaza ngo niwe cyangwa siwe bamwe bati twari tumuzi none se byaba bigenze bite abandi bati yagenderaga mu mbago abandi bati yari igikara abandi bati ntabwo bibaho iriya modoka yaba yayikuye he ko tumuzi asabiriza atagira n'akazi ko tumuzi byaranze ko tumuzi yirirwa doda ko tumuzi mu gacinjiro aterura imitwaro y'abandi ko tumuzi ari umukarani ye ko yinjiye ejobundi ziriya nyenyeri yaba zikuye yababonye promosiyo gute amasegonda make gusa Imana yaguterura haleluya ikagukuraho ukazamuka ukava kuri kaprari ukegera hejuru Imana yaguterura ukava kugusabiriza ukava kugucururiza abandi amateka yawe agahinduka wateye haleluya Imana yaguterura impyiko zawe zikaba nzima umutima wawe ukaba muzima amasegonda make gusa ntabwo bisabye Imana igihe kinini bisabye kuyemerera bisabye gukingura umutima umasegonda make gusa ngo abantu bari mu rusengero turashimira Imana ko abantu batuzi turi mu bibazo ndagomba dusenge ndagira ngo dusenge haleluya ndashimira Imana ko muri uwo mudugudu urimo abantu bakuzi ndashimira Imana reka nkubwire nsoze zireze kuri iri jambo ndashimira Imana ko ngahuri Imana nigutabarira aho hantu wababariye iyo uyu muntu Imana iza kumukiriza ku rundi rusengero ahandi hantu hatarawo ntago bari kuzamenya ibyo ariko ngo yicazwaga ku irembo ryitwa ku irembo bwira uwo muntu ngo aho ngaho sha aho ngaho ibintu byanjye aho ngaho umaze gukorera kuko bamaze gufata irembo inshuro ebyiri bihagarara aho ngaho bakuzi warabyariye iwanyu batundi se umuntu wabyariye iwabo yabona umugabo aho rero bwira uwo muntu ngo aho niho bigiye gusobanukira nkundira dusengane Imana haleluya zamura amaboko yawe vuga ngo aho wateye haleluya rata ongera uvuge ngo aho vuga ngo hano niho bigiye gusobanukira mu mujyi wa Kigali niho bigiye gusobanukira mu majyepfo niho bigiye gusobanukira mu mayere mu iburengerazuba niho bigiye muri uwo mudugudu iwanyu mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengera bwaryo niho bigiye gusobanukira aho muri Gasabo niho bigiye muri uwo mudugudu iwanyu kuri iryo rembo lomene fire gome haleluya aho mu masegonda make gusa Imana yahindura ibintu pandisha mikono tombe zamura moko dusenge data mu izina rya Yesu abantu bamaze igihe batuzi twicaye ku irembo ariko amasegonda make gusa uyu muntu yarahagurutse reka aba bantu bari bateze amatwi ijambo ryawe mu masegonda make gusa izi ndwara zikire dusenga imbaraga zikiza zifate kuri aba bantu dusenga imbaraga zimara umubabaro zifate kuri aba bantu dusenga imbaraga zihindura ibintu zifate kuri aba bantu abari bararozwa amarozi akire abari baroherejwe amahembe ahagarare abari barazinzwe inzingo zizingurwe abari baraguye babiyutwe mu izina rya Yesu abantu bakira imirimo yawe herekeza ijambo ryawe rikora icyo waritumye kuri muri muntu wese uryumvishe mu izina ry'umwami wacu Yesu amen Imana ibahe umugisha.